Irazenguruka na nyamuva nsengerezwa bitewe n'inzirigani wanyu mumva nayisiba. Okay, reka mbasuze cyane nanone abakunzi ba Five Guys TV. Nizere rero ko mukomeje kumera neza cyane. Iminsi iciyeho ari myinshi cyane tudafata umwanya ngomba kubiteza nkuru ziba ziri inyuma ya marido. Mwebwe mu mutazi ariko Junior nkabanza nkazicukumbura nkazibazanira. Bamwe bati Junior uyo mubita kureba Junior ugira amagambo, abandi bati nyamara Junior uba duhereje ibyo dukeneye no kumenya. Buriya rero nta ukundwa na bose, ariko abankunda n'abatankunda mwese, reka mbibwire ngo Imana ikomeze bampere umugisha. Uyu munsi rero ndagarutse, tubanze tuyavuge tumene habiri kwa kundi nyambazanira amakuru mukeneye kumenya. Mbizi neza ko mukeneye kuyamenya. Muri make ndi kabara nkuru wanyu, inkuru mba nazibazaniye ijana korinde. Hey, tuyangere twikubite gatoya kwa papa DB n'umusaza w'inshuti yanjye nikundira, twumvikana kuri buri kimwe cyose. Mu minsi yashize ngira ngo hashize amezi agera muri 6-7 gutyo, murabyibuka DB ni yatumiwe hano mu Rwanda muri arena guperforminga, gukora akazi ke ka buri munsi, kubera ko ni umuhanzi ukomeye twese twuba hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umuhanzi mukuru cyane Tiger, aho ri niba wenda iyi video uri kuyireba bazana na gusuze uri umuntu w'umugabo cyane, kuko Tiger uri umukozi. Ariko mbere yo kugira ngo mvuge ibintu byinshi, muribuka uwitwa Tiger Sesekara I Kanombe ku kibuga cy'indege, abantu bajya kumwakira n'indabo nyinshi. Iyo video mba ndayibonye isotse ndavuga nti uyu mugabo ntagasanzwe kabisa, ni umugabo watanje ndavana. Ariko se konja numva abantu batazi iwabo wa Deben ni Kicukiro, abazi santire Kicukiro, aho uri hose ukabuzi santire Kicukiro, singiye kuranga neza ijana kurinda, ariko papa DB natuye muri ibyo bice niho Ben yavukiye. Kicukiro niho iwabo. None ndavuga nti uyu musaza anatuye na hantu hazwi, urumva nawe wowe udukurikiye hantu atuye umustari, hantu avuka umustari nkuriya kamema, abantu babona kugira bati kwa papa DB ni naha, kwa papa Ben ni naha, nyine abantu babahazi mu byukuri. Nyamara kubona iyo video ku kibuga cy'indege witwa The Ben Tiger, muhanzi mukuru hano mu Rwanda, agiseseka ku kibuga cy'indege bitavana, ariko se uwawe kwinyabya nkajya kureba ko ageze no mu rugo nkafatira wenda video arimo suzanya n'ababyeyi, aseseka mu gakaritsiye yavukiyemo, njye kwamutegerereza. Mu byukuri iyi video narayisohoye, abantu benshi barabanza baranyihanga wakoze ibara, nyamara byari entertainment kuvuga ngo okay, reka ngende ndebe ko umwana agera mu rugo agahita ajya kumanza gusuza umubyeyi akareba ukuntu byifashe. Iwabo wa The Ben Junior nahiri umunsi wose, urumva ntegereje ngo ndebe ko Ben aribuze. Erega to be honest, kuva muri Amerika ugahitira muri hotel ikini, ubundi urabanza ugasuza ababyeyi bakaza bakagukubita n'imigisha bakavuga ati mwana wanjye igitaramo cy'ejo uzakigi. Ariko ibyo ntibitureba, ibyo bapfa ntibitureba, reka tukomeze twiganirire. Ubwo mbangeze iwabo wa Ben mu rugo, musaza ndahamusanga turaganiriye, ndavuga nti se umwana yamaze kugirana, kuko nayo namaze kubona ko nyirizina yamaze gusesegara hehe ku kibuga cy'indege. Ndavuga se umwana yamaze kugera hano, wenda tumusuze, murabiza abanyamakuru uba wahururanye kamera nyine wanayihagejeje uvuga uti okay, igihe ari kwinjira mu muryango ndaba mbishyizeho rwose, kamera nayishyizeho, asuhuzanye n'umubyeyi we, mbyereka abantu ko papa Ben ndetse n'umuhungu we urugwiro nyine bamwakiranye mu rugo. Ben, papa Ben arambwira ati wa mwana we ntago The Ben ajya gira yaje mu Rwanda, ugomba nguye mu kantu. Iyi video narayisohoye wenda, reka mbanze nyicishemo gake, mbanze muyirebe ho gake mwibuke, nyicishaho abantu baranyihango. Junior wakoze ibara, nahamagarwa n'abastari bagiye batandukanye, nahamagaye n'abastari ngiye kuvuga hano kugira ngo mbumvishe ukuntu ibintu byari byageze ku rundi rwego. Mu byukuri iyi video nkimara kuyishyiraho bwarakiye mu gitondo cyakare, umuntu wabanje kumpamagara kuri telefone ni Austin Anko, promoter wacu rwose, umugabo ukomeye hano mu Rwanda. Anko Austin arambwira ati ibintu wakoze sibyo, sibiriya video. Iyo telefone ya Anko ikimara kuvaho
mba mpamagawe n'uwo bita amaji the black. The black arambwira ngo iyi video wakoze mu byukuri iririye ariko yikureho. Nesa makuru na soya haryo ubwo arimo amakosa. Amaji aravuga ati nta makosa arimo ibyo wasoye ni reality ariko fatiriya nkuru uyikureho. Kuko ankoye ibyo yari yambwiye naye namaze kumva ko ntaga ntegeka kamemu ntaga ari kunyoburije ibyo gukora ndamwihora ndamubwira nti anko uri umuntu w'umugabo nubaha dukunda ariko uransibisha video kandi ari byo ibyo mutamenye ubwo nshatse guhita mbibanyurira mu kuntu iriya video byagenze ubwo ako kanya iyo phone kivo undi mustari wampamagaye ninde we nahamagaye uwo munsi nahamagaye n'abantu bakomeye muri music nyarwanda bagera nko mu 10 bose bambwa ngo vana iriya video ako kanya none wabo muri family ya Debeni abitwa ba Enoke abitwa ba Jack B ngira ngo ntagaru wo muri family yariko ni umuntu ufite ahantu nyina huriye na music ya Ben aramufasha byishinda ngo nishutiye nabantu besho bambagaye bambwa ngo kuro video ako ngabwe se mwabagabo mwe hariye ubwo ikiza suko wenda nk'ikibazo umusaza afite cyakemuka kurusha kuvuga ngo ntibige hanze ese uko kuntu video nayisoye hariye ubwo ninyikuraho undi munyamakuru nawe akazajyayo muzahora buri gihe muvuga ngo dusibe ahubwo niba umusaza wenda ataka tumwana ntaga kigera ha nta kintu bamfasha uramutse kemu icyo kintu hariye ubwo abanyamakuru ntibabura nibyo bavuga bose bavuga ngo siba ngo wadushyize hanze nibyo icyo mutamenye byanarangiye uwitwa Ben agiye kuri rib ajya kuri rib ati uwitwa Junior yashyize hanze ribu ihamagara Junior ati ngwino tukubwire ngeze kuri rib sanga Ben naba bouncer be ubwo ibya bindi nyine mutazi mba mbibabwiye naba bouncer ba Ben bahagaze bandeze ngo nashyize Ben hanze ubwo yari mudu y'igitaramo ariko abivangamo nyine kurega n'igitaramo kitaraba abantu baranambiye ngo uri kwica mudu yenge iki niki ngarije gukora igitaramo none ngo uri kumwicira mudu mbwira abantu nti uko byagenda kose nakoze ibintu biri bigaragara ko ariko bimeze nkavuga nti umutima wange nkavuga nti gende Ben nakemura biriya kugira ngo hatazagira n'undi munyamakuru wenda ubibona cyangwa se wongera gusohora inkuru nkiriya. Nanashimira cyane umuryango wa uriya musaza ko byibuze nyuma yaho ari niyo mpamvu nakoze iyi nkuru ko nyuma yaho byibuze hari ikintu babashije gukora. Okay, ubwo nari nkomeje ibyo kuri ribu yaragiye aravuga ati umuntu yansebeje ngeze kuri ribu ndasobanura tsani byangombwa nk'umunyamakuru biratanzwe ehe none ko wasebeje umuntu ntesiriya nkuru irimo ihe dusanga mu byukuri inkuru nakoze njyewe no kuri ribu urwego rukomeye muri kino gihugu rwuhamagara rwa tuvuga kuti nakoze ikosa dusanga video yanjye nakoze nta makosa ayirimo na make ubwo mpita nanabwira abantu mwese mwanyihaye ngo nasohoye video ya Ben twasanze video nakoze kuri ribu nicaye muri office zaho dusanga video nakoze nari mfite uburenganzira nahaye ijambo umuturage nkuko nawe uri kutwumva wa mama garuti Junior uzaze hari ibyo ashaka kuvugira kuri Five Guys TV haza ukagira icyo uvuga twasanze video nari nakoze nta kosa ririmo kuko iyo riba ririmo ubu ntabwo wenda mba nkiri kuvugira hano kamemo ubwo mba narahanwe cyangwa mfunze nyuma yaho video yaje gusibwa ariko isibwa ku bw'ibyifuzo byinshi by'abanyarwanda bavugaga bati kabone nubwo bira bintu ariko bimeze ariko birimo birica izina rya Ben ibyo bijyanye ni video ya mbere reka mbigarukiriza noneho nyuma yaho nza kuvuga no ke ibyabaye haryo ubwo byafashije iki muri make Ben yabitekereje ha iki familie ye muri musaza bamutekereje bati kuko twari twasohoye video kugira ngo muzehe nyine abantu babone ko abayeho nabi kandi wenda harabaka mufashije
noneho nyuma ya hari na mpamvu nakoze iyi video y'uyu munsi nzakora ndavuga nti abantu turaziranye sibyo uburyo iyo bagize gutya bakagukangura haro tunshobora guhita wikosora mu kinyarwanda babyita ngo kwiminjira magafu nza kuvana oke kanjye gusubira kwa Ben nje kureba se wa musaza abaye hwate nimero papa Ben ndayifite turahamagara najya nampamagara kambwa ati junior muhungu wanje umeze uti atamakuru nuko nza gusubira yo rero niyo mpamvu nakoze video y'uyu munsi niyo mpamvu mbibabwiye sanga wa musaza byibuze ari gutekerezwaho abitwa ba Enoke basigiye bamwegera bakamuvugisha kugira ngo atongera gusubira mu itangaza makuru papa ukuvuga ngo uwitwa Ben arabizi neza ko umusaza yongiye kubaho nabi nubundi byagarukaho byari biri abana be byibuze ubu turi kuvugana bari kumutekerezaho ukurikije naye ama foto cyangwa sama video nagiye mfata ndiyo urabona ko byibuze papa Ben arasa neza kwambara neza byibuze ariko ikitwa kujya mu itangaza makuru abana be bahise babona ko byibuze bakwiye kugira icyo bafasha muzehe wibana batazi papa Ben ari ibana we kugiti cye nta mwuzukuru nta muntu babana yibana kugiti cye arirana runa we kugiti cye nuko abiwe gusa bitana nahanura abantu mukore hakirikare utazasaza abwo ndabwira nk'abantu mukiri bato dukore hakirikare tutazajya dusaza byibuze papa Ben n'ubuzima twasanze abamo abiwe ni umuntu ufitiwe mu rugo ufite urugo yiyubakiye kera kiri muto yarakoze arubaka n'umuntu w'umugabo ariko nanone ufite abana bakwiriye kumudefanda ahageze muri make imbaraga nke bamwegere bamufashe iyo niyo mpamvu nkoze iyi video y'umunsi wa ariko ko byibuze nyuma ya video twakoze papa Ben ubu turi kuvugana atandukanye na papa Ben twasanze uwo munsi inyungu yavuye hehe kuri papa Ben cyangwa se byahindutse kubera iki kubera ko abana be babonye ko ari inshingano koko baba barirengagije mbere ubifata nk'amazimwe cyangwa se uvuga gutya na gutya twe dukora ku nyungu zacu ndetse n'inyungu z'abanyarwanda mu byukuri nge nzi neza ko video yasohotse kuri uriya musaza yamugiriye umumaro yakanguye n'abantu benshi ariyo mpamvu nasohoye iyi uyu munsi mbere ko uko byifashe ubu turi kuvugana kwa muze araryoshya ameze neza byibuze abizi ko abana be araguhamagara nutagira icyo ukoraho ahamagara junior cyangwa uri munyamakuru babishyire hanze reka shimira cyane abo twari turi kumwe ndabakunda cyane nitwa junior ubwo na ibyo nishije kubabwira uyu munsi kugira ngo ubone kuko byagenda kose ibyo dukora bifite umumaro abantu bamwe cyangwa abandi make sure ko wakoze subscribe hano kuri 5 guys tv ngo tubana umunsi kuwundi uwitwa Babeni ngo arabasuhuza ciao.